Abakunzi ba Rayon Sports bakomeje gutera amajwi hejuru, bavuga bati umutoza Bruno Ferry niba adafashe umwanzuro ngo yikuremo amarangamutima, agomba kuva muri Rayon Sports byihutirwa, ndetse akahava nta n'icyo ari gukora. Ariko se barashingira kuki? Uyu musore Abedi Lukando Bigirimana mu masezerano ya nyuma muri Rayon Sports, amezi 6 niyo asigaye, ndetse Tony Kitoga ntabwo ari gukoreshwa cyane muri iyi minsi. Ibi ngibi bihatse iki? Abakunzi ba Rayon Sports, muze tuganire. Ese Bruno Ferry koko ntacyo ari gukora kugira ngo ikipe ya Rayon Sports ikomeze kugenda itanga umusaruro mu minsi iri imbere? Igiye gukina na Polisi ejo bundi tariki 28. Bruno Ferry aritegura gute kugira ngo yitegure guhangana n'ikipe yitwa Polisi? Inshuti bakunzi, nifashe video nafashe mu minsi yashize, kubera ko uyu munsi ikipe ntabwo yakoze, ariko nagira ngo tuganire. Ikipe ya Rayon Sports irakora iki kuva yamara gusoza phase aller mu mikino yafitemo amanota agera mu 9, yarabonyemo amanota 2 yonyine? Ese ibi ngibi ni umusaruro muke cyangwa nkene w'umutoza Bruno Ferry, cyangwa abakunzi ba Rayon Sports bakwiye kwiga isomo ryitwa kwihangana, kuko ryo rizabasha gutuma babasha kuba batsinze? Mbaye ikaze cyane, iyi ni Tuza TV, njye nitwa MC John Brian. Ku bantu usanga tubana nanone, nuka nongere mbaye ikaze, n'abashyashya tubakire neza kandi tubahe karibu. Mbere ko twinjira mu kiganiro ku buryo burambuye, kora subscribe, ubundi twinjirane cyane n'ubu butumwa. Inshuti yanjye, ntuzongere kuba ahantu wabonye amahirwe yo kwiga Icyongereza. Nakuzani EDH, English Development Hub. Iri ni ishuri ryiza rya online rikwigisha Icyongereza, ugasobanukirwa grammar, ugasobanukirwa uko basoma Icyongereza, ugasobanukirwa uko bakiganira hamwe na mwarimu Gilbert. Uyu ntabikora nk'umuhashyi, abikora nk'umuhamagaro. Yigana Icyongereza na teacher Gilbert kuri YouTube channel, ubundi usobanukirwa byinshi. Wow. Hey dear viewers of PDH, still this is Teacher Gilbert. I'm happy to be with you. I'm happy to have you on EDH. We are going to nurture our skills together. Today's lesson is about common mistakes people make in English. You make some mistakes and you don't know how to correct them. EDH is here for you. Guhera uyu munsi nawe wadidibuza Icyongereza nk'uwakivukiyemo. Dusure kuri YouTube channel yacu, ubundi dusangire ubumenyi. Murakaza neza. Yego, mbahaye ikaze bakunzi ba Tuza TV, by'umwihariko nitwa MC John Brian, ndetse kandi muganire ishuri ryigisha Icyongereza mu buryo bworoshye kandi bwiza, aho umuntu wese kuva kuwutangira ndetse n'ushaka gukomeza kwihugura mu Cyongereza bitewe na level yaragezeho mu kumenya, wese ahawe ikaze kuri isomo, kuri iri shuri cyangwa se iyi online TV yitwa English Development Hub. Iri ni isomo cyangwa se ni ishuri wigiramo Icyongereza mu buryo bwuzuye na mwarimu Gilbert. Basange, ukore subscribe, ubundi wakira video zabo mu buryo bwuzuye kandi bwiza. Reka twinjire cyane muri Rayon Sport, tuganire Rayon Sport. Abakunzi bayo, nizere ko muri hafi kandi tugiye kuganira ibintu biza kubagirira akamaro. Muri iyi minota mike cyane tuganire ku musaruro wa Bruno Ferry mu mikino amaze gukina, by'umwihariko imikino nk'ine ya nyuma cyangwa se itatu. Ni umutoza waje muri Rayon Sport iri mu bihe by'amage bikomeye, uretse imvugo z'ubuyobozi zacaga intege abakunzi ba Rayon Sport, by'umwihariko bavugira mu itangazamakuru ko nta bakinnyi ifite. Bruno Ferry yasabwa guhita ashaka abakinnyi mu buryo bwa vuba vuba, ubuyobozi bukarwana nabyo. Bashatse abakinnyi ariko babizi neza ko n'ubushobozi bwo kubishyura bugoye, bashaka abakinnyi batari ku rwego rwiza wenda kuba ngo bakinaga amakipe yabo, ndetse ikipe iba yagura amasezerano yabo. Siko byagenze, bagiye bafata nyine abo umutoza agiye abana nabo mu bihe byashize. Abakunzi ba Rayon Sport icyo kintu barakirengagiza, bagahita bumva ko wagira ngo bazanye abakinnyi bameze nk'imana z'ibitego, bagomba kubatsindira imikino yose nk'uko bisanzwe kandi bikwiye. Babifata nk'aho ari ibintu byoroshye, nyamara abanyamupira birengagiza ko umupira w'amaguru ikipe iba nziza kubera ko yitozanije ikamenyerana. Ibyo wenda reka ndeke kubitindaho, ariko ni ikintu mutarenze ingohe. Mu minsi ishize ngira ngo mwarabibonye, umutoza akimara kuzana abakinnyi bakoranye imikino mike, bahise bahura na APR kuri Super Coupe. APR nk'ikipe yiteguye neza kandi imaranye igihe, mwarabibonye ko yatsinze ibitego byinshi, 4-1. Umukino wari ukurikiyeho, Rayon Sports imeze nk'aho igiye ku ibagiro, dore ko yagiye gukina n'ikipe iheruka kunganya na Mamelodi Sundowns iwabo muri Afurika y'Epfo, ikipe yitwa Al Hilal Sport Club Omdurman yatsinze Rayon Sports ibitego 4-0. Undi mukino bagombaga kuwukina n'ikipe yanganije na APR, yatsinze Rayon Sports ibitego 4-1, ni ikipe yitwa El Merreikh tumaze kubona kandi nziza, yari ku mwanya wa kabiri muri shampiyona. Rayon Sports ubwo yari ku mwanya kangahe? Wa cyenda. Ikina nayo banganya 2-2, ndetse Rayon Sports yabibanje. Ibyo nk'aho bidahagije, Rayon Sports yagiye guhita ihura n'ikipe ya Mukura isanzwe uyigora kandi ikayigora cyane, dore ko itsinda nta gitangaza, kandi nyine ni ikipe zivuka zose mu majyepfo y'u Rwanda. Uko guhangana kuri hagati y'abakunzi bazo ndetse nazo ubwazo. Uwo mukino nawo warangiye ari igitego 1-1. Abakunzi ba Rayon Sports ndabaza ikibazo kimwe: iyi kipe irimo ijyana gutya ntabwo irimo itanga icyizere. Cyangwa mwananiwe kubura, donc cyangwa mwabuze ukwihangana muri mwebwe, nicyo kiri kubibatera. Ariko n'abavuga gutyo, reka nere kubarenza ingohe, dusa n'abibazaho gakeya. Rayon Sport, nyuma yo kuzana abakinnyi batandukanye, witwa Kwizera Olivier muri kureba mu izamu hano, ejo yakoze byinshi byiza abakunzi ba Rayon Sport bashimye. Ntekereza ko abatarabishimye birabareba, ariko abari ku kibuga twarabyiboneye ko yarakoye ikipe igihe kirenze kimwe cyangwa kabiri, yewe na gatatu, agaragaza ko ari umunyezamu mwiza. Gusa muri Rayon Sport habamo akantu mvuga ko katari keza, k'abakunzi ba Rayon Sport bumve yuko ibintu byose byagenda nk'uko babyifuza, kandi mu by'ukuri nabyo ubwabyo byagira ingaruka. Rayon Sport yahawe umutoza mushya, aza ari mushya muri staff nshya nayo ya Romami, abakinnyi bashya, ariko abo bahasanze bamaze kubaca intege mu buryo bwa morale, ngo ntabahari. Ibyo byose byaciyeho birarangira. Nawe umutoza atangiye gukinisha, abakunzi ba Rayon Sport batangiye kubavugiriza induru bati: "Nta kirimo, nta kirimo." Nibyo, umukinnyi ashobora gukina ukabona ko atari ku rwego rwiza, ariko uribaza ngo: "Namubonye gute? Ese yaje avuye he? Ese yarakinaga?" None se birahagije ko imikino itatu n'itanu akinanye n'abandi baba bamenyeranye ku buryo bataduha umusaruro? Ibyo byose umaze kubyibaza, ukishyira mu mwanya wa Bruno Ferry watakaje umubyeyi we, arimo atsindwa ibitego bigera kuri bine ku ikipe y'amateka itarigeze itsindwa ibitego nk'ibyo, by'umwihariko ikaba igaragurwa n'abakeba cyangwa se na mukeba wayo. Ibyo nabyo wahita uvuga ngo: "None se njyewe ari njyewe nkaba ndi Bruno Ferry, nakora iki?" Byagezeho Bruno Ferry yanga cyangwa se ahakana kujya gushyingura umubyeyi wari witabye Imana, dore ko yapfuye mu bihe Bruno Ferry ari mu kaga, abona akazi ke kari mu mage, yanga kujya kumuherekeza bwa nyuma, aremera ajya kuri match ya Mukura. Ibyo byose abakunzi ba Rayon Sport nta kintu na kimwe babwiye, ndetse nta n'ikintu waza ubabwira. Bariyumvisha ko umutoza agomba kugenda. Hari ababivuga ukagira ngo ni misa cyangwa se ni amasomo bamaze gusoma mu gitabo gitagatifu cy'Imana, bavuga ko bashaka ko agenda. Birasa nka bya bindi mwumvise mu minsi yashize witwa Runa Feruzi bamwamagana cyane, ariko biturutse mu itangazamakuru ryamwishyizemo, rigatangira kuvuga ukuntu akwiye kugenda, ndetse nta n'ikintu ari kumara muri Rayon. Nyamara amaze kugenda niwe ikipe yitwa Al Hilal yatsinze Rayon Sports ibitego 4-1. None se mu by'ukuri ikibazo cyari Aruna Feruzi, cyangwa nyine ni kwa guhuzagurikwa k'umutoza nawe utaramenya ikipe, n'abakunzi ba Rayon Sports bashaka ko abitwara nk'uko babishaka, nyamara yatsindwa n'ubundi hakabonekamo abandi bamutunga intoki? Ibi bintu byose bikubiye mu kintu kimwe nshaka kubabwira abakunzi ba Rayon: nimwige kwihangana, kuko umupira w'amaguru ntabwo ari igitangaza. Ibintu birategurwa bikagera bikabyara umusaruro, byanakwanga ababishinzwe bagakora impinduka zitandukanye bagamije icyiza. Uyu musore witwa Bediro kandi ubigira Imana, ntekereza ko guhera ku munsi w'ejo kuwa mbere nzamubereka mu myitozo ameze neza, bari kwitegura Polisi bazakina mu gikombe cy'Intwari tariki 28. Na Abedi ubizi neza ko agiye kujya mu mezi 6 ye ya nyuma ya contrat yiwe, ugomba gukinisha imbaraga zose kugira ngo arebe ko yabona umwanya ubanza mu kibuga. Abakunzi ba siporo twari kumwe ku kibuga i Muhanga bati: "Umutoza nta kuntu yari kureka Abedi kandi amaze iminsi akora." Nyamara yatangiye gukora imyitozo ari kumwe n'abandi nyuma ya match ya Rimereke. Uyu mutoza witwa Bruno Ferry ntabwo namuhagararaho ngo mvuge ko ari umuhanga by'ikirenga. Namwe uko yabonetse murabizi, kwasaga ari nyine ari ugutoragura nyine, mwikwirengagiza uko kuri. Ntabwo ari we mwiza cyane Rayon Sport yari ishoboye kuba yazana, ahubwo ni uko ari we yari ishoboye kuba yakwishyura. Ibyo byose ntabwo mubyitaho ngo mwumve ko bifite agaciro. Mumuhe n'igihe nyine nawe yiteguye ategura ikipe ye. Abakinnyi yarabazanye kuko hari aho yari abazi, bagiye bahura mu myaka itandukanye, ariko se bo bahuraga bo ntibakinaga n'ahandi? Wasanga batarajya ku rwego rwiza nk'umusore witwa Vininho, nubwo abakunzi ba Rayon Sport bakomeje gutunga intoki. Nyamara nawe ku munsi w'ejo Muhanga yakinnye iminota ishoboka, ariko yakinnye yagiye akora ama action agaragaza ko yari umukinnyi mwiza, ariko yihanganiwe. None ko mushaka kurya ibihiye mutagize uruhare mu kubiteka, murumva bizagenda gute? Bakunzi ba Gikundiro, harageze ko twiga kwibwiza ukuri, mukamenya urugero mwakoze mugera shite yo kugira ngo mukenere abakinnyi batandatu muri window yo mu kwa mbere honyine, nyamara abari bahari bose basa ntacyo bari kubaha mu buryo bw'ibisubizo, mukiga kwihanganira icyo gihe kugira ngo muzarye inkono yanyu ihiye neza. Yewe niko mbibona, kandi kugeza ubu tudahuje ntantera amabuye, ahubwo ace muri comment ambwire ngo nanjye hari ukuntu mbibona. Bruno Ferry akwiye igihe cyo kwitegura, agategura ikipe ye, kandi mukaba inyuma y'abasore, mukabasapotinga aho bitagenze neza, mukababa hafi, mukabereka ko bibaho, aho kugira ngo mubatwame mubakomera nk'uko njya mbibona kuri bamwe batazi iby'umupira. Biteye isoni n'agahinda kuba wakumva radiyo imwe ibyuka yitokeza ivuga ububi bw'umutoza nk'aho ariyo yamuhaye akazi, ukumva n'abandi bose basa n'ababimize bungura, ubundi si ukumutuka bakivayo. Uruhu rwango mubibwamo mubona ruzabageza kuki? Natekerezaga nti: "Nimureke tugaruke ku isoko." Twireberemo natwe ubwacu no mu bikorwa byacu bisanzwe dukora. Hari igihe upanga imipango ntigende nk'uko wabipanze, kandi ntabwo ujya kwiyahura cyangwa uhite ubireka, ahubwo urongera ugashaka ubundi buryo. N'umupira w'amaguru ni uko ugenda. Mbese reka mbaze abakunzi ba APR, iyo mugira ubushobozi, witwa Abdurahim Taleb ntiba mwaramusezereye mu minsi yashize igihe yahuzagurikaga? Ariko uyu munsi ntimumusingiza se? N'abakunzi ba Rayon Sport barabizi neza yuko ibyo bintu bibaho, kandi sinzi impamvu birengagiza ukuri. Nyamara mukomeje guhora mutungana intoki gutyo mushaka ko mubyegekaho, ntimwazagira igihe cyo kubona igisubizo no kwiyigaho ubwanyu ngo mwibwize ukuri, ubundi ibigoramye mu bigorore. Reka singiro mputaza nawe, nye muri comment umbwire uko ubyumva.